Umusore umwe ari umusirikare yaje gukora ubukwe n'umukobwa. Nyuma y'uko ubukwe bubaye, yajyanye uwari umaze kuba umugore we mu rugo. Nyuma y'uko ageze mu rugo, yahise yakira telefone itunguranye cyane. Yamubwiraga yuko igihe kigeze ngo ajye kuri misiyo kandi byihutirwa cyane. Ako kanya uwo musore yahise yitegura cyane, arangije asezera ku mugore we, ubundi afata ibaga yerekeza ku kibuga cy'indege. Nyuma y'igihe kitari gitoya, wa mugore wasigaye mu rugo kwihangana byaranze. Yaje gutwara inda y'umuhungu wa mugabo we akiri ku rugamba. Igihe cyarageze, umugabo ava ku rugamba, ageze ku kibuga cy'indege yategereje ko umugore we aza, ubundi aramuha. Yabonaga abandi bagabo bari guhura n'abagore babo. Umugore nawe aho yari ari, yaje kwakira amakuru y'uko umugabo we yageze ku kibuga cy'indege. Gusa yari afite ubwoba, yiyumvishaga ko umugabo we naza aramwicana n'umwana we. Umugabo wari uri ku kibuga cy'indege yararambiwe, ubundi afata umwanzuro wo gutaha nubwo atari yabonanye n'umugore we. Akigera mu rugo, yasanze umugore we yicaye yigunze cyane. Umugabo yarananiwe cyane, yarakomeje ajyana ibikapu mu cyumba. Akigera mu cyumba, yaratunguwe cyane ubwo yabonaga hari umwana w'umuhungu uryamye aho ngaho. Yaricaye ku buriri, arangije abaza umugore we ati, "Madamu, uyu mwana yaba ari uwawe?" Umugore we yaramurebye n'impuhwe nyinshi, arangije amarira yizenga mu maso. Umugabo nk'umuntu mukuru yahise amenya ibyo ari byo. Umugabo yahise yicisha bugufi, arangije abwira umugore we ati, "Madamu, nkunda, ndagukunda cyane kandi nakwihanganira buri kimwe. Ndabizi yuko ikigeragezo nagusizemo kitoroshye cyane, ndetse ibi ngibi njye narabiteganyaga ko bishobora kuba. Niyo mpamvu guhera ubu ngubu niyemeje ko uyu mwana twese ari uwacu, dukwiye kumurerana." Umugore we kubyakira byaranze. Yumvaga yuko nyuma y'ibyo ngibyo, umugabo araza gukuramo imbunda akamurasa, ndetse n'uwo mwana we akamurasa. Mu by'ukuri, umugabo yari yamaze kumubarira, ndetse yamaze no kwiyemeza yuko uwo mwana baraza kumurerana. Gusa umugore kubyakira byaranze. Mu gitondo umugabo abyutse, yabyutse asanga umugore yiyahuye. Abantu b'iki gihe rero, musigaye mwarihebye, nimwumva ko Data yababarira ibyaha byanyu. Icyaha cyose waba ufite ukicisha bugufi, Uwiteka arakubabarira kandi yiteguye kukubabarira.